Yes, reka twongere tubifurize igicamunsi cyiza, igicamunsi cy'umugisha nk'uko bisanzwe nshuti bakunze Jean Official. Aho mutwumva muherereye, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, aho mutwumva rwose muherereye, by'umwihariko dushimire cyane mwebwe mwese mwakanze kuri subscribe ndetse mukanda no kunzogera kugira ngo inkuru zacu zicyagera, muzajye mu notification ibabwira ko twamaze kuba dutereka ikiganiro muri rusange. Turi mu gicamunsi rero, turi ku munsi wo kuwa kabiri, turi tariki 27 z'ukwezi kwa munane umwaka wa 2024. Turagarutse rero muri update, tugarutse muri wa mwanya mukunda muri benshi cyane, umwanya tuba tuhagezeho amakuru ari update, ariko n'uburi nk'ibisanzwe twa tugenda twibanda mu mirwano ikomeje kubera hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko ikaba ari imirwano ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya Leta Kongo FARDC. Muri amakuru yacu rero, reka tuze kubabwira ko societe civile ya hano mu muri Kivu y'Amajyaruguru yamaze gutangaza ko ngo nibura amakamyo 8 ariyo yamaze kwinjira aturutse mu gihugu cy'u Rwanda yerekera hano muri za Kibumba. Aya makamyo 8 rero ni ibiki byinjiyemo byose se turaje tubibabwire nk'uko iyi societe civile yabitangaje muri rusange. Turaza gusimbukira kandi no mu yandi makuru agiye atandukanye, tuze kubabwira aho urugamba ruri aya masaha cyangwa se aho imirwano iri kubera agace akari ko ndetse na teritwari turebagezaho. Ikindi kandi tuze kubabwira ko abasirikare ibihugu bigiye bitandukanye bikomeje kugenda byohereza abasirikare hano muri uyu mujyi wa Goma, abasirikare ngo bakabaje kuba bagira gutya rwose bakarinda uyu mujyi wa Goma. Bahangayikishwe nuko ngo M23 ishobora kuba yakwinjira uyu mujyi nk'uko birimo kugenda bigaragara muri rusange. Ikwikubitiro igihugu cya Kenya nacyo ngo kikaba cyamaze kugeza ingabo zacyo hano muri uyu mujyi wa Goma. Ese iki gihugu cya Kenya bimeze bite? Iby'iki gihugu, dore ko ari igihugu n'umundi twava ngo kitacanaga uwaka, ni iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, dore ko bavuga ko ngo Alliance Fleuve Congo ariyo yashingiwe hano muri iki gihugu cya Kenya. Noneho kuri inshuro byagenze bite? Ese ni ukubera iki izi ngabo za Kenya zije gukora iki? Byose turaza kugenda tubibagezaho muri studio. Rero ndi n'umutaramu nawe, ndabona rwose ikayi yabaye ikayi rwose yateguye ku bwinshi cyane, nawe reka tume umwanya banza tugezo impfunyamfunyi z'ibyo yateguye nk'uko rwose mbona yabyitabire cyangwa se yabyiteguye nk'uko bisanzwe muri rusange. Yes, urakoze cyane Fighter. Turahera ahangaha mu ntara ya Ituri, nuko ashobora kuba hagiye naho kuza undi mutwe rwose urwanya ubutegetsi bwa Kinshasa. Tese uyu mutwe uzaba ugizwe n'abantu ki? Turaza kubirebaho. Turasimbukira ahangaha muri FRDC, ingamba nshya ku rugamba. Ese izi ngamba ni izihe? Tugiye kuza kureba izi ngamba izo arizo ndetse n'icyo zizabafasha muri rusange. Abasirikare babarirwa muri Satani ya kabiri, hano babita Satade, ubwo ni Satani ya kabiri hano mu mujyi wa Goma, nabo bakomeje kugenda bakora amahano. Turavanga dusimbukire Masisi, ripoti ya risasi na majeruhi muri Karongi, amabombi ya FARDC yahitanye abatari bake. Ibi nabyo turaza kubirebaho, ariko M23 nayo ikomeza kwakserera. Atese noneho ubu igeze he? Nyuma ko nababwiraga yuko rizagahira nka bya kizi rizakinyana nka bya kizi zabuhimba, ubu noneho agace yaba yagezemo gashya nakahindaje nkababwire. Turasimbukira muri Beni, naho ntabwo ibintu byoroshye, dore ko ADF naro noneho yivuganye aba FARDC bagera muri 27 n'abandi benshi cyane ngigenda ibafata rwa mikono. Ese byaterwaga n'iki? Turaza kubirebaho. Yewe turasimbukira ahangaha Zabusumba, naho nuko abazarendo bamaze kwinjira muri M23. Amakuru ni menshi cyane, mwebwe icyo tubasaba ni ukuduhereza umwanya, ubundi natwe tukabavira imuzi n'imuzingo. Yes, nguko rero uko ibintu bihagaze, nkuko sinamakosa abivuze rwose, nuko mugomba kudutiza umwanya, ibindi byose mukabiduharira tukabavira imuzi n'imuzingo. Murabyumva rwose ko twamaze kuhagera ndetse n'amakuru menshi cyane, hanyuma rero nawe icyo tugusaba nta kindi ni ugukanda subscribe kuri we utarayikanda, hanyuma kandi kuri mwe mwese mwayikanze ishyitwa like ndetse na share, ako kantu rwose ntimuze kukibagirwa kuko ni buri bimwe rwose mu bigenda bitumotiva, bigatuma rwose dushyira imbaraga mu byo dukora bitewe n'uko biba bigaragara ko tutarimo gucurangira abahetsi. Hanyuma reka duhere rero muri aya makuru, duhere hano muri uyu mujyi wa Goma, tugiye guhera muri uyu mujyi wa Goma dukomeza no mu yindi zindi teritwari zigiye zitandukanye. Amakuru arimo araturuka hano i Goma nuko sinamakosa ngo harimo harazamo abasirikare benshi cyane
ariko none kuri inshuro byavuye none kuva ngo bari guturuka mu bice bijye bitandukanye batangiye kuza baturutse rwose hano muri ibi bihugu bijye bitandukanye aba rero kwikubitira ngo akababimburiwe ni igihugu cya Kenya ni igihugu cya Kenya kije muri gahunda ngo yo kurinda umujyi wa Goma nkuko amakuru arimo aragenda tugera ngo nuko rwose gisekedi arimo aragenda yegera ibihugu bijye bitandukanye bakicara ku meza abaperezida b'ibyo bihugu hanyuma rwo ngo akabasaba kubaza rwose muri uyu mujyi wa Goma bakawurinda kugira ngo M23 itawinjiramo. Yes, bikaba bivugwa ariko n'abaturage dore yuko ari leta ya Kinshasa cyangwa se leta ya Kenya nta uragira icyo bitangazaho natwe rwose tukaba tutaranabona n'amafoto amanuka ku kibuga cy'indege akore impamvu tuvuga turi rwose ni ibiri kuvugwa n'abaturage bari hariya yuko abanyakinya bashobora kuba bakandagiye hariya ese koko byaba ari byo ese ari byo byaba bivuze iki kuri M23 ko dore kwagiraga gutya ikinaga muri Kenya ikagira ibintu ijya kwiringaniriza iri hariya ese biramutse bibaye ntabwo M23 gusubira muri Kenya ntibyabigoranye iki kintu twakibazaho twa twavuga ati se noneho Kenya ko tuzi ko yashigikiraga M23 ivuga ati n'abakongomani baharanira uburenganzira bwa muntu tena nibo babaye ba mbere mu gufata icyemezo cyo kugira ngo baze kurwanya M23 ibi byose nibyo kwibazwaho mu gihe abasirikare baba koko bemejwe yuko bamaze gukandagira kuri ubutaka. Yes ni birimo biravugwa sina amakosa ariko nda imbere ya byose kugira ngo ibintu tubigendanemo neza ndagira ngo dutangire tubisobanure abantu babyumve neza sina makosa nubwo ari inkuru zirimo kugenda zicyaracyara kuri zo sosiyo ndetse n'abaturage ba hano mu mujyi wa Goma abenshi bagasaro barimo kugenda babishimangira ariko ku rundi ruhande ni ibintu ukoresheje ubusesenguzi ndetse n'inyurabwenge ushobora gusanga ko ari ibintu bidashoboka ariko ku rundi ruhande bagacumuga ni ngo ntanduru ivugira ubusa ariko abaturage nge hari uwambyiye uri hari mu mujyi arava ati haba ashobora kuba habayeho kubitiranya n'abanya nabaraba bo kwa Traore banya Burkina Faso hanyuma wenda sina makosa mbisobanure neza mwibuke ko ubundi Republika ya Demokarasi ya Kongo utegetse bwa Gisekedi n'ubundi ntago bwemera abanyakenya kuko bavuga ko ngo irihuriro ry'imitwe itwara ya irihuriro rya FCR barizwamo yo 23 ngo irihuriro rijya gufungurwa ryafunguriwe hehe ryafunguriwe hano iki Nairobi kuko urabyibuka ko niyo inama yabereye ndetse byaje kuba byaje kubaho byaje kugenda bivugaho kutavugwaho rumwe byazanye umwuka mubi cyangwa se kutavugwaho rumwe ku butegetsi bw'Ikinshasa ndetse n'ubutegetsi bwa Nairobi bamwe bati murabafasha undi ati rwose twe ntabwo twabona abantu ntacyo batwaye ntaki ngo tugire gute tubihorere ibi nabyo nanone kandi ikindi gihamya kugira ngo mwumve ko ibintu bitanashoboka nimo ndagenda mbereka impamvu bitashoboka urabyibuka ko ingabo za Kenya hano muri Republika ya Demokarasi ya Kongo muri cyagiye cya EAC nazo zari ziri hano muri Kongo cyane cyane hano muri teritwari ya Nyiragongo uribuka ko ndetse hari n'igihe cyagiye kigera abazareno cyangwa se FARDC ikabarasa ibashinja ko ngo baha M23 umwanya cyangwa se bakayibererekera ibyo byose murabizi ntabwo turi buze kubiterwa kwa ngo baranatembereranaga ngo bakanasangira antuka kamem ubwo urumva ko rwose aho ngaho ni ikimenyetso cy'ambere kigaragaza ko ibyo bintu birimo kugenda bikwirakwizwa cyangwa se biri kuvugwa ari ibintu rwose bidashoboka bidatagiraho bihuriye n'akana gato ikindi niba uzi neza Kenya nayo i Kenya iri mu witwa Uhuru Kenyatta numwe mu bigeze kuyobora ho iki gihugu cya Kenya nawe numwe mu bahuza b'impande zombi numwe mu bahuza ku ruhande rwa guverinoma ya Kongo ndetse n'igisirikare cya n'uyu mutwa M23 ubwo already urahita wumva ko biramutse bibaye byo cyangwa se baramutse bagiyeyo mu kujya kurwana ku ruhande rwa guverinoma atari kuba wenda ngo bagiye hagati na hagati kugira ngo bahagarare hagati impande zitarwana urumva ko ku rundi ruhande nabwo cyaba ari ikindi kibazo gikomeye cyane cyaba ari ikindi kibazo so rero ibi byose bikaba ari ibimenyetso bigera muri bitatu cyangwa se bine bigaragaza ko bashobora kuba izi ngabo bazitiranije ziri kuza ahangaha gusa nk'uko amakuru arimo arangira nanjye ndimo ndahabwa na drone zanjye ariko nkiri gushakisha neza akumenya kandi ndibuze kubibagezaho makusaya nimugoroba nuko ari abasirikare rwose ngo ari guturuka mu bihugu bigiye bitandukanye hanyuma rwose ngo bakaba barimo baraza bisuka rwose hano muri umujyi wa Goma
aho barimo kugenda baza rwose ngo kuganira rwose cyangwa se kurinda uyu mujyi wa Goma bagafatanya mu byukuri na FARDC mu kurinda yuko M23 yakwinjira muri umujyi wa Goma sina makosa. Yes akaba ari ngo abaje kwikubitira rero akaba arabo rwose aha ngaha kwa Traore bwo navuga Burkina Faso. Oya Traore abo kwa Traore ntago barahagera. Baje. Ntabwo barahagera. Ubo bitrangije rega n'abanyakenya. Ndoro nangire hariya. Eh. Yambye ati ikiri gutuma abaturage bavuga ngo n'abanyakenya baje hari amakuru dufite yuko ba Burkina Faso bamaze kuhagera bakaba bitrangije n'abo banyakenya. Birashoboka nabyo kuko birashoboka nabyo kuko igihugu nka Burkina Faso kizaba gihari ndetse na Gine. None se ntabwo uherutse kumva amagambo Traore uherutse kwandika ku rubuga rwe rwa X. Baratangaje avuga ati nge niteguye kuba nafasha Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo tukagarura umutekano uri mwakira gihugu wabuze ubujijwe n'ibindi bihugu runaka bifitemo inyungu mu mirwano ihuza M23 ndetse na FARDC. Aya amagambo yavuze. Nge mperuka kureba amagambo y'umugabo Traore yandika rwose avuga ko we ngo ahora yiteguye gupfa ndetse ngo aba ariho ari katariho ngo bitewe nuko we rwose ngo nishingano n'imirimo akora n'iki byose ngahora yiteguye urupfu. Urumva uyu mugabo ngahora yiteguye urupfu bitewe n'imirimo akora ngahora yiteguye gupfa. Ngayo amagambo cyangwa se nibwo butumwa bw'uyu mugabo Traore uheruka gukurikirana ibyo ryo gutabara Kenya ngira ngo ni ibintu bimaze igihe kitari gito bivugwa Kongo Plateau ni ibintu bimaze igihe kitari gito bivugwa twumva ko ingabo za Kongo zigiye kuza yewe na Chad nayo bakaza ibyo ni inkuru imaze igihe kitari gito ivugwa ariko nono urumva ko nakantu kaba ari gashaka vugwa kahageze kagaragaza ko izi ngabo ngo zaba zahageze rwose ngo izi ngabo zishobora kuba zahageze dore ko rwose ngo ziri kujya indege iri kujya kugwa hariya abasivile bose bakora hariya ku kibuga cy'indege bagasa nkaho babaheza kugira ngo batamenya ibijya mbere ariyo mpamvu fighter icyo nshatse kugira nimba ari kubaho kukubitiranya ngo nuko ari kujya abana bareba mu ntera ya kure batabegere ngo bamenye ngo ese abasirikare barabo mu kiye gihugu urumva ariyo mpamvu ngo ari kujya habano ho no kubitiranya ntibabe bamenya ngo abangaba nabo muri iki gihugu bite wenda n'imyambaro y'igisirikare baba bambaye. Ariyo mpamvu rwose iyi leta Kinshasa ngiri gukora ibintu mu ibanga rikomeye ariko bikanga bikanarangira bisohotse hanze. Yes nuko rero ibintu bihagaze kuri iyi nkuru reka tuze kureba ese biraza kugenda bite tuze kureba ikiribuze gukurikiraho gusa nkuko murimo murabyumva cyangwa se uko muri kubibona nuko ibintu hano bitoroshye naka na gato twe turaza kureba rero ikiribuze kuva ahantu gusa ntago byoroshye. Hanyuma sina makosa rero ni societe civile ya hano muri Kivu y'amajyaruguru igire irya rero rwose yikore mu mitana yibwira abatanazi itangaze ko ngo nibura amakamyo agera ku 9 y'ingabo z'u Rwanda cyangwa se RDF ingabo z'igisirikare cy'u Rwanda ngo zambutse ubutaka nibura amakamyo agera ku 9 bagiye hehe se kandi ngo bakabambutse rero ubutaka bw'u Rwanda berekeza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho bagiye hano muri Kibumba. Ibi rero sina makosa bimaze kugaragara ntabwo ari ubwa mbere iyi mvugo kuvuga aya magambo sina makosa kuvuga ikintu ni kimwe ariko ndetse no kugaragaza ibimenyetso kikaba ikindi ariyo mpamvu bitewe nuko aba bagabo buriya hari ikintu maze kubona muri iyi ntambara ikintu maze kubona muri iyi ntambara iyo igiye gutangira kuba ndetse igiye no gushyuha habaho ikintu cyo gutangira gusa naho bashotorana ku buryo bugiye butandukanye ndetse hakaba no gushotorana byo mu buryo bw'amagambo bagashotorana mu buryo bwo kurasa mbese bakoresha ubujyanye bwose bugaragara bwo gushotorana kugira ngo ibi bintu bigaragare. Sino makosa ngira ngo nta minsi irenze umwe ngo ni minsi ibiri yarishize tuvuze ko hari kajugujugu zavogereye ubutaka bwa Repubulika bwa mu kirere M23 irimo irakontrola sibyo ubwo si bwari ubushotoranyi. Ikindi cya kabiri M23 yagerageye yahoze buri gihe ihora ivuga muri iminsi irimo iravuga iti turi kugabwa ibitero bikomeye cyane n'igisirikare cyangwa se n'izingabo ziri ku butegetsi bwa Kinshasa. Kuri inshuro rero nyuma yuko FARDC irimo gutunda ibikoresho utabara ibimagana n'amagana ikije gukurikiraho nuko
bavuze ko ngo ingabo za RDF ingabo z'u Rwanda zambutse zikajya hara muri za Kibuma ngo nibura amakamyo 9 ibi birasobanura kiro sira makosa ibi birasobanura ubwo FARDC ifite ndetse no kwitakishwa kugira ngo aba ibindi bihugu bikomeze kugenda bibagirira impuwe babahe inkunga cyangwa se babahe ubufasha bugiye butandukanye ni nko kubwira ibi bihugu bigiye bitandukanye ubwo ndavuga nk'i Burkina Faso Icyadi n'ibindi bihugu byagiye bibemerera inkunga ni nko kubibwira ati ko twatewe cyangwa se ko umwanzi yageze muri niwe muri ubwo rero nkaba navuga ko nubona ibi bintu bibaye nk'uku nguku uzajya umenya ko hari ikintu gikomeye kigiye kuba umenya ko hari ikintu kigiye guturika haba hari ibintu bikomeye bigiye kuba ndagira ngo nkwibutse ko FARDC mu bigendanye no kwitegura yamaze kugira icya igura mbuna nshya ndetse ngo arizo baherutse kubamaze iminsi ari kugerageza i Beni mu territoire ya Beni barangije ndetse banagura n'ibifaru ndetse banakanikisha ibyo bari basangana ni byangiritse ngayo nguko rose na makosa ibi ni bigaragamenyetso bigaragaza ko mu byukuri FARDC iri kugenda ishinja FARDC udukosa twato na hato kugira ngo ibone uko iri buze kuyataka bataza kuvuga ngo niyo yiyenjeje ahubwo igaragaze ko yarenganye ndetse ko iri kuvogererwa cyane yes ubwo urumva ko rero ku ruhande rwa FARDC ubwo twakwita ko ari gutanga nk'icyo bita impuruza kugira ngo amahanga abone koko rwose bakomeje kugenda bari guterwa ariko tukaba tuzi ko ari amatakira ngo yi koko rwose simpamya rwose ariko nanone wenda tugaruje kugiza imodoka ubwo bararebye babona RDF koko ari abantu bakajya muri Kongo da tuvuge ko bagiyeyo bakaba bafata imodoka 9 ku manywa izuba riri kuva bagashyiramo abasirikare n'ibikoresho bakabambutsa muri Kongo ni ikibazo ni ikibazo ni nibintu bitaku umuntu wese ashobora kumva amakamyo 9 ariko zukuntu uzabasirikare bo bagiye buko bangana niyo bavuga ati wenda bambutse nijoro wenda amaburaburizi aho mwabesha wenda mwapa kubabesha arega arega buriya wenda nubwo wenda ari ukubesha buriya ndakubwiza ukuri ageze nk'abasirikare no kwideployinga cyangwa se no kujya mu gihugu bazi ko atari icyabo nta nubwo wape byana kugora kubabona kuko ntago bagenda kumanywa iki kintu nyine urabona aho bibera urujijo tukibaza koko u Rwanda bafashe imodoka 9 z'amakamyo bashyiramo abasirikare kumanywa izuba riri kuva barabavye ati mujye muri Kongo bajye gukora iki se ni ikibazo urumva ko rero rwose ibi byo ni binyoma bya hariya rwose by'abakongomani biriko ari nyine drone zimwe na zimwe zibaza zigenda ziduhereza amakuru ari kugenda abera hari ariko tukebaka tubikatwereka ko nukubeshya ibi bintu rwose ntabwo ari byo dore ko ari ibintu navuga aba izi societe civile zigenda zikwirakwiza mu baturage kugira ngo bakomeze kugenda banga M23 ndetse n'abayishyigikiye muri rusange hanyuma sina makosa rero kamanze mbangure ya minota 20 rwose yange 20 kombye hari inkuru irimo ingezo mu kanya gato cyane ndacyayishakira icyo twakwita ubugororangingo ni inkuru ivuga ko ngo Corona inanga ngo afite amafaranga menshi cyane ngo yifuzaga gutangira kuzajya ahemba abasirikare ba M23 kubaha akantu kagahimbaza musiki ariko ngo bamwe muri bo baje kwicara nyine ngo basa n'abice barabiganira basanga mu byukuri bidakenewe cyane bitewe nuko ngo burya umusirikare rwose uri ku rugamba kumuha amafaranga ngo bishobora kutuma hari inshingano cyangwa se ari byo birengagiza nge ntago wenda ntabwo mbyumva kimwe nabo bo bafite uburyo babyumva ni namagambo ari kuvugwa ntabwo turavuga ntabwo amakuru twayakuye mu imbere ndani ni biri kuvugwa trending hari inyuma y'amarido urumva ntabwo turagera imbere y'amarido ngo turebe ibiri kuberayo rwumva ariko nge nkabona kano gashara karamutse kabonetse
Harikeza nanone kuba iyi motivation. Iyi motivation. Wenda tujye kwita umushahara. Tuyite motivation. Aka ko motivation kabonetse ngire bose nawashyigikira rwose baka iki kintu nimba ari nabyo koko. Akaba ari byo bakaba bati turebe ikintu twajya tukabahereza. Rwose byaba ari byiza kuko kajya kanage kajya kanabafasha reka. Kajya kanabafasha burya none se fayi. Wenda reka nguhurugero. Sibyo? Wenda nurugero FDR ziteye urwanda sibyo wambira ngo nk'igisirikare cy'u Rwanda ntago kirahe ngo ntago ayibyo ntuka ibyo ntago wabigereranya ntabwo wabigereranya uyo cyanze kuvuga wenda sibyo harakuba ngo amafaranga atuma ashobora gutuma birara sibyo boya bo basanzwe bayafatana abanyagihugu bitandukanye n'inyeshamba wabo nyine nibyo ndi kukubwira nazo ugiye kumbira ngo n'inyeshamba sinyeshamba zo nizo zanga ibyiza Abwo zanga ibyiza ariko buriye hari igihe bashobora kwibagirwa n'intego bari bari kurwanira ubwo gatangira bera mu buryo bw'umushahara. Fayi kanze nkubaza. Yavuze ngo hari cyo bita prime sibyo? Ni ibisobanuro iki? Prime? Prime n'agahimbaza musiki. Kamari iki? Gatuma wa muntu uri gukora wa murimo awukora ukunze ndetse na anabushishikariye. Urumva? None rero ni mbabo ariko ntabwo ndi kuvuga ngo bakabahereze cyangwa ntibagire rute nibo bazi uburyo bapanga ibintu byabo ariko nge kubwanye nk'abati baramutse bakanabahaye ntabwo kabagwa nabi ariko babonabonye atari ngombwa rwose mbone bafite uburyo bazagenda babikontrola ariko rwose gahari rwose bajya bakabahereza bakagatamira da Ya ubwo rero nuko ibintu bimeze nuko ibintu bihagaze gatano kuri kagenzi kako ariko tuze kubishakirwa ariko sira makosa amafaranga baramutse bayabahaye baramutse babikoze uko nguko rwose nje mbona ku rundi ruhande ibintu byaba byazamba ibintu byazamba kuko bagiye kurwana n'ubundi ariko uziko ayo mafaranga uramutse yabamenyereje ukayabura ejo bashobora no gutangira kubatashaka gutangira kurwana badakomeje nose ujya kwemeza ubuki nta mizinga ufite nase mizinga uziko ikigega nto kijya gikama gikama eh nimbuzi kufite utwara nta kigenda byihorere ariko nimba wiyaminiya nk'umukire buyamenemo nyine uziye cya SNDP kariko twari duke ariko ntibatubonaga iyi cya SNDP baratubonaga rwose barabahemba Bara tubonaga. Yego twabaga duke pe. Twabaga duke. Ubona ko ari duke. Ubona ko ari ntica ntikize. Ko twarabonekaga. Ah, iyi nkuru turakomeza kugenda tuyicukumbura tureba. Sinabako twigire mu bijyanye n'imirwano, tubwire mu kanya gato rwose batubwiraga ko hari agace muri Masisi kaberagamo ikintu kijyanye n'imiripoko kuko ngo bari kuri pagura n'ivumbi ryatumutse. Yes, nahangaha muri territoire ya Masisi ariko by'umwihariko ahangaha muri groupe Mabashari Kaembe. Hano muri Karongi ngo nuko ibombe rya FRDC ndetse n'abambari bayo rimaze gukomeretsa abantu bagera mu 8 ahangaha muri Karongi. Ni nyuma yuko bakomeje kugenda baminjira ibibombe byinshi cyane aha muri Karongi nuko M23 bo iyi rwose yongeye kwambutsa umugezi hakurya ibasubiza za mpanamo na za bikenke bikaba bongere rero kugira gutya bafata za mbunda zirasa mu ntera ndende batangira kuminsha ibisasu maturage bya bindi tuvuga ngo nukurasa avegrement ni nyuma yuko rwose imirwano mu gitondo ari yakamejeje ndetse aho byaje kurangira ngo harashwemo abagera muri batatu ku ruhande rwa FRDC yewe n'abazarendo bagera muri 4 rwose bakaba bishwe ni mu mirwano rero yahuzaga aba basirikare ba FRDC ndetse n'umutwe wa M23 aho urugamba rwatangiye karekare rwose mu gitondo cya kare udoreko M23 yari yamaze kugabwaho igitero ariko byarangiye M23 yongeye kubasubiza inyuma ariko usibye yuko abaturage bari bari muri bice bya za Karongi yewe na za Mutanda yewe na za Rubari bakomeje kugenda bahura n'uruva gusenya doreko aho bari bari mu murima bari bari mu mago bakomeje kugenda rwose bahura n'ibisasu FRDC iri kugenda iri kuraha muri bice M23 iriko irimo akaba ari byo byatumye rero abaturage bahariye bakomeza kugenda binubira FRDC arabyati rwose niba mwananiwe kurwana mukamwirukanse ntabwo byari bikenewe yuko mwongera kuba mwarasa mu baturage kuko abaturage aribo bari kuhagwa kurusha uko abasirikare bahagwa ati rero niba mwari munaniwe guhangana na M23 mwakagombye gutuza wenda mukazongera gupanga ikindi gihe ariko ibyo kugenda murasa mu baturage rwose ibintu ntabwo ari byiza ako niko kabi rwose kugenda barasa abaturage
rwose abaturage bakaba bamaze nabo kuvuga ati tubakuyeho amaboko turabona ntacyo mwadufasha kuko muri kugenda muduhekura abandi mutugira incike. Ni nyuma yuko M23 nayo yabijeje kutazabasiga bonyine usibye gukomeza kugenda ikora ibikorwa byo gukora amasuku muri iyi Bashari Kaembe. Reka tuvangaha rero muri mirwano yabyukaga kare kare cyane rwose yo bazarinde bari kubinjiramo ubudehe ahubwo twimanukire za Kinyana nahangaha rwose zabuhimba bidasubirwaho M23 ngo nuko amaze kugera mu gace bita Gise. Gise ndahareba muri Gise rero M23 nayo ikaba yagezemo mu gitondo rwose cy'uyu munsi cya tariki 27 z'ukwezi kwa munani ubwo n'uyu munsi dore ko ngo yakandagiyeho rwose nyuma y'uko wazarendo bari bari muri za Gise bakomeje kugenda bamanuka iyi hasi za Rukweti nyuma y'uko M23 gahunda yabo ifite ari ukugenda igarura umutekano muri ibi bice dore ko abaturage hano bari baramaze kuba rwose nk'impongo kuko abazarendo bari barabazengereje dore ko nta n'umuturage wari ukigira itungo ku rugo bitewe n'uru rugomo rw'abazarendo. M23 rero ngo yageze ahangaha muri Gise ibwira abaturage yuko bagomba gukora activities zabo cyangwa se buri wese agomba gukora ibyo yari asanzwe akora ko rwose abazarendo bagiye guhangana nabo kugeza igihe rwose bazaba tsinda cyangwa se bakabakura muri ibi bice bakazasigara ari amateka muri iyi rwose iyi zone y'amasisi. Nyuma ko wazarendo rwose mwabira bice rimwe nane musanga bigize abaturage ariko yo 23 kaba yavuza ngo nuzigira umuturage tuzajya rwose tumugwa nabi igihataje nga dusobanure yuko igisirikare kimunane ndetse n'imbunda ayitanze. Ati byo kwigira umuturage ukagenda imbunda ukayibika ukajya witwikira ijoro uri kujya kwambura abaturage ibi ngibi byo ntabwo uzakora ibi tuzamwihanganira na gato. Ibi rero bivuze iki? Bivuze ko wazarendo hariya bakomeje kugenda bahura n'uruva gusenya kuko M23 yo ikomeje kugenda rwose yivuna umwanzi umunsi ku munsi. Yes, irimo irivuna umwanzi iravuna umuseke ikiyongeza uwundi irimo rwose iravuna umuseke ikiyongeza uwundi ariyo mpamvu ikomeje kugenda yaturira cyangwa se rwose igenda yanikira FARDC n'abambari bayo ariko ikomeza kugenda ifata uduce tugiye dutandukanye nk'ubu ngubu urabona ko babyukiye muri iyo mirwano ikomeye cyane ariko ku rundi ruhande ndabona amafoto hano rwose arimo aragenda asohoka cyo ngahota Amafoto aragenda asohoka amafoto ari kukubwira ngo iki amafoto akantu ntabwo uri kuraho kabona nzi niba ndi kukabona nabari kutwumva bari kukabona kibara aka kantu turakavugaho next M23 ikomeje kubatsinda irimo kubakubita yabahahamuye iri kugenda ifata ibice bigiye bitandukanye nk'hano muri nahano muri Rubero bura naho ngo bari mu mirwano nk'uko amakore marangiye genda ngeraho nahano muri Rubero bari mu mirwano rero M23 ngo ikaba ikomeje gutanga icyo twakwita ngo ni isomo ry'intambara ibintu bikomeje kuba bibi ariyo mpamvu rwose turakomeza kugenda tubibakurikiranira. Yes, turagenda tubikurikiranira rwose tugende tubakubita report rwose y'ukuntu gahunda zagenze tukiranga rero fighter muri Masisi ubwo ndajya muri Bashari Mokoto ibangikanye na Bashari Kaembe nuko ahangaha hazabusoba hari umusirikare wabarizwaga muri force cyangwa se muri defense zo kumugabo bita Jamari urumva uyu mugabo rwose ngakaba yamaze gusesekara muri M23 uyu mugabo rwose akaba yabaga muri edikota zara kwa Jamari ariko akaba yabaga rwose muri force zo kumugabo bita bigira abagabo urumva ubwo rero ngo uyu musirikare akaba yaje aturutse aho bita Bweru kuko Bweru haracyari wazarendo urumva ariko akaba yaje kwiripotinga ibusumba ku muhungu bita Pepe ni umuhungu wa Muzehe Erasto urumva Pepe akaba ari ukuriye ibijyanye na za Roko defense ziri hariya za Busumba no mu bindi bice bigiye bikikije Busumba. Uyu mugabo rero akabazanye imbunda zigera muri ebyiri aho nabonye imbunda mu bwoko bwa Kalashnikov ndetse niyo mu bwoko bwa SMG urumva aka rwose ari intwaro yabashije kuba yavana ahangaha kwabigira abagabo aho yabaga mu bazarendo abo ngubu akaba yamaze
kugera muri M 23. Urumva ko rero hariya naho ntabwo ibintu byifashe neza nubwo mwabira bice badaheruka kongera kuba bakuzanyaho. Urumva ko muri Masisi ntago byoroshye naka na gato. Reka tuve muri Masisi rero twinage muri FRDC. FRDC naho ibintu ntabwo bimeze neza, ariko ngo ingabo za Kenya zaje muri gahunda ya Monisco. Hey. Muri gahunda ya Monisco ngo ziri mu butumwa bw'amahoro hara muri Monisco. Ariko ibuke ko Monisco nayo yamaze kuvuga ko ikwidekara ko igiye gutangira gufasha FARDC kurwana. Yo ntabwo aje muri bwa buryo bwo kuvuga ngo agiye kuza nk'uko Sadeki iri kuza. Ubaje mu buryo bwa Monisco. Ndabona abaturage ngo ntabwo bongeye kwibukiranya bya biri nahoze mvuga ngo uko bari babitwe hari muri za EAC. EAC ikiri hariya muri Congo. None ndabona bavuze ngo ntabwo babyemera ngo bongeye kubihakana. Abaturage ntabwo bashaka ko izi ngabo za Kenya zigaruka ziba hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Urumva? Ngo barasaba ko ngo bakura ngo irizo ndyarya ngo zaje hano muri kibu nyine mu hari ya muri kiriya gihugu kuko ngo baracyakorana na M23. Ndabona ro hano hari ikinyamakuru wanditse atari ko mu by'ukuri Kenya irashaka icyano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Urumva? Komeza ubuvuga inkuru manze mbirebe neza maze mze tubisome bibagezeho byose. Butangaza indi nkuru ndebe ibyo uyu mutaramo yararimo aravuga. Yes, nibyo nanyivuga ahangaha muri FARDC nuko ngo rwose hari ingamba nshya, ingamba nshya rwose tukababyeye ko ngo hari inama rwose ziri gukorwa n'abakomandaz b'urugamba ubwo harimo ba Christian Shongesha, ubwo hakabamo ba Peter Kirimwami ndetse n'abandi muri rusange, ngo bakaba bari kwanzura yuko nta musirikare FARDC cyangwa se wabazarendo uzongera kujya ajya ku rugamba afite icyo bita telefone. Ndagiye kuhakura amatelefone. Iki kintu ngo cyagaragaye cyane yuko gishobora kuba kiri mu bintu bituma batsinda urugamba, ati kuko ibintu dutegura tujya kugera imbere aduyi yamaze kubimenya. Ati rero mu buryo bwo kwirinda tukarinda n'igisirikare cyacu, umuntu wese uzajya yateguwe kujya ku rugamba agomba kujya mara icyumweru nta telefone abitse, mu minsi irindwi akaba abereye aho nta telefone cyangwa se ikintu cyose gifite aho gihuriye n'itumanaho. Urumva? Yewe ngo ukagera ku musirikare koronel telefone agomba kujya yishyira hasi agakoresha irindi koranabuhanga rizajya riba rihuriweho n'abagiye kuyobora urugamba. Urumva? Ni nyuma yuko ngo basanze yuko usanga umusirikare wese afite telefone, akagenda atanga amakuru yuko yaho bageze n'ibyo bagiyemo, bigatuma aduyi amenya amakuru y'uwagiye guhangana nawe. Ati rero hari koranabuhanga tugiye kubashakira abakomandazi b'urugamba, ku buryo ki wenda nk'urugero umuntu azajya aba ari kuyobora urugamba muri Sake, urumva? Ariko ari gukomunikana n'uri Minova badakoresha amatelefone, badakoresheje amatelefone n'ibyo ngo gusa muri make, ku buryo ngo atazajya ahirahira agambanira aba ari kumwe nabo. Urumva? Ngo ndetse ariko bakaba ari gushaka n'abatekinisiye bo ku rwego rwo hejuru bazajya baba bari muri rituma naho bagenda bikorana ubuhanga kugira ngo hataba hagira umwanzu uri hakinga akaza kubinjirira nyamara badafatanyije umurimo. Aka kazi bakampaye mpfa gusa ampaka kazi ko kureba mu bintu bijyanye n'ikoranabuhanga ubundi bakabimbaza. Uraje iyo murimo bawo mpaye mwoka byara cyangwa bicara ku bintu by'imashini ukuntu nanje handi njya kwara ya kwandika demand nga none aba bantu ba expert ntago bisaba kwandika nese barakuzi bararokiritwa nyine barakuzi cyangwa ufite umuvuze cyangwa ufite umajura ajya kugushakira akazi. Eh bitumwa agent eh nuko kugirayo
Hoya rwose ubwo nje ndigaragaje. Eh? Hanzankubitireho vance ibihumbi nka 30 by'idolari. Eh. Bundi none manze nitegure binjire mu bintu bijyanye n'ikoranabuhanga. Abatuburira. Ah! Abatuburira ndakuraye. Niko. Aha. Jewe. Ah, tubyiho rero. Uzi kintu nabafasha? Zahantu cyaba cyaraga. Nabafasha nyamara. Na ubwo abadukurikira bari kumva ibyo babafasha. Eh? Ubwo si ibyo byubafasha hano ntitubizi. Niko. Ibyo nabafasha? Oya. Ibyo byubafasha wishye muri si studio arutabizi. Eh? Eh, bera ukuba yuko so kuzajya mba kubita operation se nkabashushanyiriza imibare ukuntu ibintu biri bugende. Uko nyine. Eh? Kugira nti dore hano bigomba kugenda gutya ti mbyire gutya gutya igipimo nuko ngo ndakora ibintu by'imibare ukuntu ibintu bakoba rero babamarira kwifumba twikomereze ngo ibyo telefone ziravaho telefone abasirikare bateguye kujya ku rugamba bagomba nibura kuyamara iminsi 7 nta telefone babitse ntabwo bibabishobora igisirikare bagisezera faridese igisirikare yagisezera none ariryo tegeko ryatanzwe iryo tegeko se bari kubahemba ngaya telefone karizo zibafasha FARDC gukora iki kugamba kwimurika kugambana nongere mbivuge FARDC abantu bagambanire mu Venturi kabinjira mu budehe n'abasirikare babarimo bindandende bagira gutya bakagenda bigaragaza ikintu batari bigatuma batikagura bakabakekagura kubera makuru ya nyose mu 23 biyafite ariko kugira ngo uzamenye makuru ya 23 mukayashakisha karangira ntayo mubonye. Ubwo rero nabo bavuze ati se nimba bo duhangana nabo nta amatelefone bajyana kuri ku rugamba mwebwe muyajyana mugiye guhamagara abandi. Ati rero amatelefone muyakureho ndetse n'ibi byomboye tukabishakira abahanga mu bijyanye n'ikoranabuhanga ku buryo wanashorashora kugira ngo ugambane bakaba bari kumva ibyo wibereyemo. Ubwo rero mu ngamba zafashwe izindi zo navuga zasohotse ku ziri ku mwanya wa mbere izindi nazo ziraza gusohoka ndaza kuzibahereza dore ko drone yangi bari hejuru iri hejuru yabo eh kugigenda rwose ibateretse ku mutwe nayo ibateretse ku mutwe akantu kose bari kujya bemeranyaho bagasinya drone yangi rwita insunikira amakuru nangi nkahita nyadondosha ubwo rero izindi ngamba cha FARDC yamaze gufata kugibijyanye no gutegura uru rugamba reka tuvangaha twinjire mu basirikare babarizwa muri Saturday rwose ubwo ni satani ya kabiri urumva nabo ngo rwose bari gukora ibikorwa by'urugomo ahangaha mu mujyi wa Goma dore ko none ibintu bari gukora ibyo mbese ngo bari kwinjira mu mazu nijoro ntibirangire bambuye abo bagafata n'abagore ku ngufu urumva yagira gutya yakwinaga mu nzu yawe yasanga muryamye umugabo akamubwira ati jya ku ruhande nangira ibyo nkemo ati bugiye hara nanjye ndebe ibyo mbandi kuringaniza urumva ibi umugabo akajya hara nuko none wakora iki wakora iki ariko urugo rwo bura ntaba yarunetse kurunega se taruneka wa mugira ute oya nyina kabanza none se yapfa ihubutse agasanga rwiberamo abasiribateri gusa bura urugo aba yamaze kuruneka abayiri wari kurutata oya kandi kwa bashurashuzi nyinagera hano mbese ni babantu batagenzwa na kamwe urumva yabo akabona nk'umudamu utashe muri urwo rwo akabona ni mwiza urumva wabo ni nk'umujura yabo nagiye kwibirayi yagera gakura ariko yareba no jura akabona ibinyomoro byaratukuye nkabati nabyo ntago nabisiga urumva nabyo akabanza yasoromaho nabo ni nk'uko nguko aragenda agizika ajye kwambura amateleviziyo n'amafaranga n'ibiki yasanga n'umugore mwiza agahita biringaniza urumva ko rwose aba Saturday rero nabo bakaba bari kwamaganwa ngo ni mu bantu babi te nabo bongeye babi ngo mu bantu babi bari muri FARDC ngo harimo wazarendo n'izi Saturday nabo bita bamusheko bamusheko se bo kandi bakora bate bita bamusheko ngo ni babi cyane hano abasirikare barizwa muri FARDC urumva burero hano mu mujyi wa Goma rwose abaturage bakaba bakomeje kugenda babamagana umunsi ku munsi bavuga ati nyabona ibikorwa muri gukora ntabwo ari byiza naka na gato reka rero twiviranga twinjire mu ntara y'Ituri hashobora kuba naho hagiye kuvuka umutwe nawe ushobora kwitwa twirwaneho
bagiye kwirwanaho nabo ariko nta kundi nyine iyo byanze cyo byanze rwose muragerageza namwe mukikemura ikibazo nk'intore cyangwa ngombwa mukanirwanaho da rero baramutse babonye byanze FARDC operation ya Shuja Shuja yabaye Shuja byanze bagatekereza kuva bati natwe none reka twikorera ibyacu burya nta kiba cyiza nk'umuntu wikoreye akikorera ibye kuruta uko ubikorerwa nabandi. Yes, akaba ari ibintu akaba ari amakuru yatangajwe na societe civile yahariya cyane cyane ngabo abo mu bwoko bw'abahema bakomeje kugenda bari gutotezwa mwa kiriya gice cyo mu ntara ya Ituri. Ngo rero bakaba bakomeje bati rwose kugenda dutotezwa rwose abanyamurenge baratotejwe haza icyo bita twirwaneho yibowe n'umugabo bita Makanika muramuzi hemo 23 murayiza hano muri Kivu amajyaruguru ikomeje kugenda ivuna umuhe hayongezwe undi yewe no mu bindi bice ati natwe aho bigere turabona tumaze kurambirwa kuko muri kudukorera ibikorwa bitari byiza ati natwe rero mu minsi mike nimutagira ibyo mukosora mushora gusanga imbunda natwe twazicigatiye ubundi urugahana inkoyoyo bo mu bwoko bw'abahema nabo bagiye gukora ubundi mutwe ushobora kumva nabakoze undi mutwe uyu mutwe rero burana abagira inama bahita bawushyira muri winjire mu huriro rya muri AFC ushamikire muri AFC niho nibura uratinyika uka ADF yabumva ikavuga iti eh tihaba hajemo na M23 nawo rwose haba harimo n'abasore bakeye M23 akadukoramo akazi amakuru mfite rwose nuko ngo aba bahema nabo bashobora gukora umutwe wabo urumva ushora kuza nawo urwanya ubutegetsi bwa Kinshasa nuzo urwanya ubutegetsi bwa Kinshasa bivuze iki baraba ari inyuma ya AFC M23 kuko kumva niba bagiye kuza ari aba opoza badashyigikira ubutegetsi bwa Kinshasa baraba ari inyuma ya M23 kuko iyo turebye muri imitwe yose iri muri Congo dusanga umutwe waba opoza cyangwa se udashyigikira ubutegetsi ni umutwe wa M23 gusa abandi ni ibisambo ariko biri ku bandi usanga ari ibisambo byo gukora ibikorwa by'urugomo ndetse niyo mu 23 na ADF naru defu naru tugavuga ngo hari kitwaye leta Kinshasa ariko no nyine ntabwo noneze twengere ku ruhande rwa FARDC wese ugeze umva ADF nari kuvuga ngo ikeneye gufata intari iyobore ariko irica kwica abaturage bone nkuko na FDL zibica ni nkuko narahira mutombo kibica ni nkuko code kwibica rege mitwe yose tubundi tuyibarira aho ngaho kimwe ngo rero ntago afataye 23 ngo igereranye n'izi ADF naru kuko reka reka iya 23 ni umutwe ufite na parti politiki uruhande rwa politiki n'uzo uruhande rwa parti politiki rwa ADF naru raruzi ashke da n'uze nyine ubwo rero ibyo ni ibisambo biraho ngaho ni ibisambo biraho ngaho ubona ko bino ari byo ari cyo kinyina kigenda kibabaza abaturage baba batese kukimubura ku guhiga abafite icyo batwaye urumva ahubwo mugahiga badafite icyo batwaye urumva iki kintu ADF ibikora turabizi FDL ibyo bakora turabizi Codeco turabizi Mazembe turabizi Mayimayi turabizi ateze kuki mudahiga abo ngabo bafite icyo batwaye bafite icyo bafite imboga bafite ukuntu babogamiye babangamira abaturage ahubwo mukajya guhiga badafite icyo batwaye abaturage urumva iki kintu aricyo gituma M23 nayo abaturage bamwe bagenda bayishimira bavuga ati nyamara ibyo murwanira ukuri kandi ukuri kwanyu gushobora kujya ahagaragara muri make byo barwanira birumvikana birikumvikana ariyo mpamvu rero uyu mutwe nawo nuramuka wahagurutse rero njye amahirwe menshi wenda nka 95% uyu mutwe ushobora kwikubira muri AFC M23 kuko nabo urukora ko bari gukorerwa ubwicanyi ndengakamere abangabo rwose abahema bari hano muri Ituri bavuga ati rwose mwebwe muri bamwe na M23 nubwo muri nariko mushobora kwa muri bamwe nibagere ino mushobora kuzafatanya nabo bikatugwa nabi hariyo mpamvu rero societe civile hano ibi bintu kugenda ibyamagana ivuga ati nyabureka ibi bintu ntabwo ari byiza naka na gato muri turiho rero ibyo wari ukivuga ibya ADF naru yagize gutya yivuga na FARDC abasirikare 27 ADF yivuganye abasirikare ba FARDC 27 ubwo bateze ambush ita FARDC we ifatamo n'icyenda ayiwe data we ni igisebo utaza guseka ukagira ngo ni ibintu byoroshye ni igisebo gikomeye naravuze ngo iyi FARDC ni intuburano
FRDC nta kiyirimo iye FRDC ni nta kigenda ntabwo wambwe ngere ndi kunanirwa ADF naru washobora e 23 bishoboka niba unanirwa ADF naru ayirwuriya nabi gukubita ayirwuriya nayo gakubita urumva koko e 23 wayihangara ntabwo wayihangara ninyo yuko rwose imirwano ikomeye cyane yabaye rwose ku munsi w'ejo nimugoroba ndetse na mu gitondo ikaba yabyukiriye societe civile hari ikomeje kugenda ivuga ko rwose izi FRDC zikomeje kugenda zihabwa isomo n'uyu mutwe wa ADF naru dore ko rwose ngo hari amashyamba ADF naru yamaze kugira nk'iwabo bagenda banyerera ku biti nk'inkende kubona kugira ngo mu FRDC ngo azamushyikire abari buri zo rikomeye murumva ari byo ari gutuma rwose FRDC bagenda batikirira ahangaha nyuma y'uko rwose ADF naru hano ngo zisa nkaho zamaze kwametiriza zihazi cyane ku rwego rwo hejuru kurusha izi FRDC ziri kurwanira ahangaha nyuma y'uko rwose ngo ADF zababye ati nyaboneka mutureke ntacyo tubatwaye aterega muri gutwicira abaturage ati ntabwo tuzajya twica kuko natwara ukuntu abaturage batuzambiriza atari ko mushatse mwatureka atari ko nimugira ngo mutugabe ibitero bishobora kuzambarana ibintu bigahindura isura muri Beni rero umutekano ukabukomeje kugenda ubiyanga nyuma yuko M23 itarahakandagira ngo imanze kujya kuvangura irondo n'abajura nyuma yuko FRDC yagize gutya yigira karakajya rwose ibyigira n'ibindeba naho yigire birayireba biza kwinanira nyuma yuko ya operation bise shuja navuga ayikomeje kugenda ifeyiringa cyangwa se ntacyo ibafasha duriko abaturage nabo bari kugenda bahapfira umunsi ku munsi kuko rwose ari kuba habaye imirwano ku rwego rw'ejuru yewe byana bana ngombwa bakarekura amabombe ku rwego rw'ejuru bigatuma n'abaturage ahangaha bagenda bahura n'aya mabombe bikarangira bahaburiye ubuzima urumva ko fighter ahangaha ntabwo ibintu bimeze neza naka nagato reka tuvangaha rero muri Berlin twimanukire ahangaha muri Minova naho nuko ibintu bikomeje kugenda bihindura isura M23 nayo ngo hari izindi mbaraga yamaze kwegeza hariya rwose mu nkengero z'umujyi mu santire ya Minova yemwe n'izindi zikagenda izi imbaraga zayo izishyira mu bindi bice bigiye bikikije iyi Minova nyuma y'uko rwose FRDC nayo ifite gahunda cyangwa se ifite papasi yo kuba yakwigarurira iyi Minova dore ko iyi Minova rwose kuyibamo ngo basigaye bayirirwamo ariko ntibayiraremo amakuru dufite dukesha drone yanjye iri hariya rwose nuko ngo amasaha y'ijoro ari kugera izi wazarendo zikava ahangaha zikagenda rwose zikajya hirya aho zikarenga za Budondo bakajya kurara ahantu habaga ikigo cya Monisco cya Pakistani hariya rwose kwa Musanganya amakuru dufite ngo nuko ari bari kujya kurara umujyi bagasiga harimo wazarendo babandi wo kugenda bari kwiba gusa ariko abasirikare ngo bari kurara bafite ubwoba bigatuma batarara muri iyi Minova abazi biriya bice uvanza Minova fata za Budondo winjira za Chad ndetse za Chadoto ukomeza na za Iburenga rwose urumva yuko ibyo bice aho yunyuraho ngaho kwa Musanganya murahazi ahaho zikigo cya Monisco hariya kwa Musanganya ku mazi iki kigo rwose akaba ari ikigo gikomeye cyane cya Monisco z'abagahariya ariko baraturutse mu gihugu cya Pakistan iki kigo ngo akaba ari cyo ari kuza kuraramo nyuma yuko rwose ibintu bitari kuza kuba biborohera nyuma yuko ari kugira ubwoba bwo kurara muri iyi centre ya Minova nyuma yuko M23 nayo yavuze yuko Minova nayo ikeneye ku rwego rwo hejuru ikeneye rwose ngo idashobora kuba yayitererana dore ko harimo abaturage benshi nabo bakomeje kugenda barenganwa umunsi ku munsi ndetse bakarenganwa na FRDC ndetse na wazarendo bakaba bavuga ati rero byaba byiza rwose tugeze hariya muri Minova naho tukaba twagarura umutekano nk'uko za mushaki za matanda za rubaya abaturage bari kurya bakaryama ati rwose nahara za Minova birakenewe nyuma y'uko rwose wazarendo nabo nka hariya ibijyanye n'ubujura byo bikomeje kugenda bifata indi ntera muri rusange reka dusoreze hariya kwa makanika rwose uyu bamwita makanika no bita Sematama nabo bakomeje kugenda bakira abasore benshi cyane hariya muri twirwaneho bakomeje kugenda bakira abasore benshi cyane dore ko ngo ku munsi w'ejo bakiriye abasore bagera muri 72 nyuma yuko nabo baje kwifatanya n'uyu mutwe watwirwaneho
umutwe watwirwanaho tubabwira yuko ari umutwe ukomeje kugenda rwose ugaba ibitero kuri FARDC kugira ngo barebe yuko barengera abaturage bo mu bwoko ugabanye murenge baba hariya muri za minembwe ndetse no mu nkengero za hariya za rwose mwabira bice bya za ho plateau nyuma yuko rwose navuga bazarendo bakomeza kugenda bakora ibikorwa byo guhohotera aba bo mu bwoko ugabanye murenge ndetse bakabakorera n'ibyo nabita kubanyaga uyu mutwe watwirwanaho ukabukomeje kugenda ubarwanya umunsi ku munsi akaba ariyo mpamvu makanika nawe akomeje kugenda akazi ngamba kugira ngo nibura arebe yuko abaturage bari mu bice byaho akomoka bagira umutekano usesuye muri rusange. Aha sera makosa amasanda bona yagiye amasaho yagiye reka duhinira hanga dushimire abantu babanye natwe ubwo andi makuru ni mu makuru mu kiganu cyane mugoroba. Yes, andi makuru ni mu masaha y'umugoroba. Mwakoze kubana natwe rero yari fighter. Ese ni makosa? Asan sana. Ciao ciao.